tumenye ngo uyu nguyu we avugira akarengane k'abaturage, uyu nguyu yiyemeje kujya kuri hoteli inyerera, icyo kibuga kiranyerera kabisa, ikibuga cyawe kiriko kiranyerera, kandi bizagusaba kugira ngo ubwo rero hari abantu bari mu buyobozi nabo bafite urutwatwa muri bo, washaka kumufasha kubaka ikintu ukaba akeneyemo imyenge kugira ngo arebe hanze. Abantu rero bakeneye kureba hanze bazahora iteka bakureba nawe kandi uje kubaka ibintu bafite. Pour faire avancer un peuple sans laisser aucune derrière, iri jambo nuritindaho birakugora gufata umunyafrika mu mwita umunyapolitike. Les uns sont les charlatans, des bandits, des voleurs, des escrocs. C'est ça qu'on a. Ils se baptisent des politiciens, c'est pas la politique. Ibi birahiye, amafaranga yashowe muri barahiye tu. Merutse guhura n'abamotari ntawe ukikigira kuri moto. Mza kwaza motari ni ko nababwiye ngo ibi bintu nta bwenge bubirimo kuki mutakibarisha, ati se hari n'umuntu kibigiye, nta muntu kigishyira kuri moto, nta n'ukikibarisha umuntu. So urabona uwafashe uwo mwanzuro ashobora kuba yaritiranyije abanyarwanda n'abantu bo muri Belgique cyangwa se abantu bo muri France, cyakaba yarize mu Bwongereza akagira ngo abanyarwanda nabo mu Bwongereza. It can't work. Yagomba konza kareba ngo muri taxi voiture ziriya meters barazikoresha kwere, kandi abantu batega taxi voiture bara abasirimu. Niyo waba udasanzwe witega, iyo wagiye kwitega wigira umusirimu, cyangwa witega ugiye kwa nyoko bukwe wigize umusirimu cyane ufite ijana ryawe ku ikofi. So ubwo nishatse kwereka nk'urugero ko imyanzuro 90% ifatwa, imyanzuro 90% ifatwa muri politike iba iri idahwitse. Ariko icyo si kosa ry'abayoboye kuri uyu munsi, kuko no mu bindi bihugu niko bimeze, ahubwo bo baba bafite uburyo bwo kubikosora batihagazeho. Il ne s'accroche pas à leur fierté. Mwanje kwirirwa tuti bakunze mu Mavu TV online, nize ko mukomeje kugira ibyo byiza cyane, buri wese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye, kandi turashimira cyane ko bitugaragariza ndetse mukakora comment, muka sharinga. Hari abo tujya tubona nko mu magroup ya WhatsApp atandukanye, twayakubona tukabona ikiganiro cyacu cy'umubavu kigezemo. Ibyo bintu biraturyohera cyane, ni nk'umukinnyi utsinze igitego, burya uburyohe nibwo bwumva. So rero ibyo turabibakundira kandi tukanabibashimira, mukomereza aho ngaho, kandi ni n'umusanzu n'inkunga muri kudutera, birenze kuba mwaduha amafaranga umuntu arya agashira, ariko ikintu nk'icyo ngicyo uragihora nawe mu mutima wawe, ugahora uzirikana ko umubavu niwe ushyizeho ikintu ufatanya nabo mu kugitangaza no kugikwirakwiza. Icyo tuba dushaka nuko amakuru agera ku bantu benshi bashoboka, niyo target yacu. Uzumva ko tudashaka views, uwo bizaba bitandukanye no kubeshya. Iyo dukoze ikiganiro dushaka ko abantu bakibona, biraturyohera cyane. So dusuhuze rero abantu bari muri Amerika, turababona nibo abantu badukurikira cyane, ni benshi niho bari. Abandi bari muri Australia, abandi bari muri Belgium, bari mu Bufaransa, abandi bari mu Buhinde no mu Bushinwa, tubona ko hari abariyo. Ni benshi cyane, nta bihugu nabivuga ngo mbirangize, ariko ku migabane yose y'isi dufite abantu badukurikira. Turabibashimira cyane rero, mukomeze mudukurikire, mukomeze nyine mujye muri uwo mujya tubabwiye kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Duhora rero tubashakira amakuru kugira ngo akomeze abajijure, kuko burya muri bimwe mu itangazamakuru rikora harimo kumenyesha, kwigisha ndetse no entertaininga, kuruhura abantu bakaruhuka. Ibyo byose rero tubikora ibyo tugamije cyane cyane, ariko tukibanda mu kwigisha. Apote Mutabazi, waramutse neza? Mwaramutse neza. Ni weekend, imyambarire yo muri weekend. Uretse ko nuko nayitiye muri weekend gusa, ni n'imyambarire y'umuntu ufite imyambaro nk'ibiri cyangwa itatu kubera impamvu. Rero nimba nagumye muri Kigali, ntago nayigumyemo ngo imyenda yo bayitransfere, ntago bayohereza kuri mituyu cyangwa se mu bundi buryo bwa electronic. So na machine yanjye buriya ikintu kingore niyo ndi kubirira machine yanjye.
nasabye yuko bayinyoherereza ariko nimba iri bubashe kugera inaha nabyo nindi sije. So rero nanjye ndabasuhuje abari muri ibyo bihugu byose. Abakunzi bo mu TV online nimufasha Apotre kuba muri Kigali muri ibi bihe bigoye, nta umuntu yabakosheje. Mubivuze mwamugize neza, kandi hari n'abantu bakunda kwibwiriza rwose agaca ku ruhande atenge, ariko njye nabyumvishe numva igitekerezo kinjemo. Iyo bitaye byose mba nambaye agapira ntabwo mba nkambaye umuntu kugaruka muri ya shati gasanga rero bibaye gutyo kandi bitakabaye. So mu by'ukuri rero nubibabwira kari wawe se bana abantu ba rego nta nuko ubu kandi mutubyumvira mu rusaku nta bintu byinshi nta n'ibindi byinshi babyumvishe dushobora gusoza tubahaye nimero uwumva icyo gitekerezo. Burya biba byiza iyo ubwira uwumva cyangwa ukorosora wabyukaga wabivuga umuntu agahita avuga atari kuzi ko avuga atari ko se kuko wamugani muri Kigali bimeze biti. So nibyo ngibyo ariko ubundi tutarajya kure supportinga Apotre Mutabazi abantu bakora nk'ibyo dukora byanga bikunze iyo wakunze ibyo uriya muntu akora iyo bishobotse iyo support iba nziza kuruta ko wakunda ibyo akora ejo agatangira ngo sindabikora kuko nabuze iki sindabikora kuko habuze iki sindabikora kuko ndi kurwana n'iki kibazo. Icyo gihe ntago ubukoze icyo wagombye gukora. Mufata amaboko na Mose yari afite huri na Aroni bafata amaboko y'ibintu bicamo neza. Mose yari yihagije mu mbaraga ariko nanone yagera akeneye umuntu ufata ayo maboko yamanuka kandi nyine ngo kumanuka kwayo niko mutataboneka hano kubera iki wenda kubera ko hari akabazo ari gukemura akakamaramo ibyumweru bibiri kandi ari akantu kakabaye katwara iminota mikeya ari kumwe n'abantu. So rero Mutabazi twaraganiriye ariko tuganira mu buryo tabanje ngo ubwire abantu ese Mutabazi ni muntu ki. Ndagira ngo ubu ngubu kirano dutangire ubwire Mutabazi ni muntu ki kubwira abantu ibintu bakora birakaze. Mutabazi ikintu cya mbere uri abantu babanga ibintu avuga birakaze ikintu yamimba numva bitakaze. Nge mba numva ari nko kugira gute se nk'ukuntu umuntu anywa amazi ntabwo anywa amazi ngo birabyari bikaze. Gusa ku rundi ruhande ndabibona nk'ibikaze Mutabazi abantu baraza kambwira ati niwe muntu uri kuvugwa muri bikibi bihugu nibi niwe muntu uri kuvugwa niwe bari kugarukaho. Bamwe bati babantu ba opposition bari gukoresha video zawe. I don't know. Nje nta n'umwanya mba mbifite wo kubitekerezaho kuko warege umuntu ambwira nk'ibyo wenda ndimo nikatira nshaka gitano. Urumva ntabwo bari gushaka gitano ngo ntabwo ibyo birimo. So nkora icyo numva ko nagomba gukora nkanezwa nuko nagikoze. Rero hari n'undi usanga avuga Mutabazi ngiye kuvuga ninde se Mutabazi ikintu cyambere si umunyapolitike. Mutabazi ni umuntu wakuze yanga politike na bugingo nungu kuko nzi noneho politike cyari cyo na implication yayo si ibintu nahubukira kuko hari igihe mbona umuntu ni nk'umukomediya akavuga ndi umunyapolitike. Ibi nakora nareba n'imvuga vuga nareba na capacité d'analyse ye vuga kuri ikindi ariko kwita umunyapolitike ndaza kubivugaho ibintu byo abantu bose muri Afrika biharaje kwita abanyapolitike. Ndaza gusomera definition nakoze ya politike uraza guhita ubona ko muri Kigali tushobora gushaka tukajya nko muri ministeri y'ububanyi n'amahanga tugashaka umunyapolitike ukamubura tukajya handi hano tukababura ariko umuntu wese ndi umunyapolitike ndakora politike ibintu byose byabaye politike. Ariko Mutabazi si n'umwactiviste nubwo wenda mbangaragara nk'uwabishobora si n'umukomediye nubwo nabyo ngaragara nk'uwabikora. Hari igihe usanga bigenda byinjiranamo rimwe n'imwe nkabikora ku bushake nk'uko mu rusengero nshobora kwigisha nshobora kubwiriza nshobora guhanura no kwerekwa nshobora no kujya inama none byose nkabivangira icyarimwe. So rimwe n'imwe ugasanga bibaye agatogo rero ubwo nta Mutabazi barimo bahagatogo. So ariko icyo nemeranyaho n'Imana yampamagaye kuko ndi hano kubera Imana ndi hano kubera ko Imana yashimye ko nkora ibi iyo bitaba ibyo nakandi gukora ibindi. Ndaje navuga ibyo nize nyine uhite wumva ibyo nakabaye gukora. Imana yo yashimye kungira political strategy analyst cyangwa se political strategy advisor. Ari nacyo nshaka kuzakora muri iki gihe bampejeje i Kigali kuko ngewe buri kibazo mpitanye byaza igisubizo. Buri challenge buri adversity mpitanye byaza opportunity. Ijambo mu Gishinwa no mu Kiyapani rivuga crise ni naryo jambo rivuga opportunity. Nukuvuga ngo
iyo mu abayapani cyangwa abashinwa muri kuvuga ngo krize ngo byacitse bari kuvuga opportunity ati muze mureba amahirwe yavutse so ngo namwe rero bari kudukurikira buri kibazo cyose uzajya ureba uburyo uragikamura mpaka kikavamo amahirwe yawe. Ni imvugo bakunda kuvuga ngo if someone gives you lemon make the lemonade. So ni munaguha kintu uzakikuremo umutobe wacyo kandi ukenewe. So mu by'ukuri rero Mutabazi ni navuga ngo ni leadership consultant. Ibyo nibyo nemera nabyo nemeranya n'Imana. Iyo uri consultant cyangwa se strategy analyst cyangwa se strategy advisor mwiza ntago uza n'iby'impande nta nubwo uza kuberekera kuri ruriya cyangwa ruriya. Uza ukubita wahuranya ibyo ugomba kwahuranya aho biri ngombwa ukaba MP comme politicien ariko ukibuka kuva muri uwo mwambaro w'ubunyapolitiki ukongera ukagaruka ukaba kigomba kuba cyo. Rero ibyo ni ibintu Imana yashimye ko mba ndetse n'abantu bakunda kumbera abo cyangwa se kuvuga imvugo iginkanga bakavuga ngo umugabo n'umunyabwenge cyane. Impamvu inkanga Bibiliya nasomyemo yaravuze ngo ibyo umuntu amuratarata nibyo bimurimbuza kandi buriya no kuratarata umuntu byamuteza ntuza na ntuza bya bigo hari ukuntu n'urugero Dawidi baramuririmbye Sawuli aravuga ati ndakumanika sha kuririmba Mutabazi ku ruhande rumwe bishobora kuba icyiza ariko akenshi hari igihe biza bishorewe n'iki ngo ibigeragezo byose biza bishorewe n'ibisubizo ariko naburiya no kuririmbwa cyane hari igihe biza bishorewe no kuba tageti ya benshi umuntu utaka kugiza tageti akayikugira. So rero nkavuga ngo reka Mutabazi muvuge noneho ibyo binavuga ngo n'ubwenge oya ni Imana kuko narapfukamye ndasenga nishakiraga kuzura abapfu no gukora ibitangaza nibyo nasabaga Imana no gukiza amasida no gukiza amakanseri nibyo nasabaga Imana. Ndangije Imana namwe nkunda ko Imana y'ubwenge numva wa Mana we tuba mu ijuru tukaba Kigali mbabarira mubwire ubwenge Kigali ntaho waburisha nuko nayibwiye rambwa nashaka uzajya utanga inama mu buryo bw'ubucuruzi mu buryo bw'ubukungu ndetse no mu buryo bwa politiki. Imana ibinyibwiriye ariko ari gihe nkubitana n'umurokore ati wataranye nkarebaze ari wowe n'Imana ninduze wataranye n'utataranye ariko imita byoroshye avuga ni no urwego rw'imitekerereze yawe naho rugarukiye ko ari umuntu uzi ngo umukozi Imana ntagomba kwegera politiki kandi n'ubundi by'abakora ni politiki. Ari ikintu tugomba kwibaza muri Parlement basinye ko ubutinganyi bwemerwa mu Rwanda niyo mwajya gusenga kanyarira mukikunenga mugakora imisi 100 n'ubundi babisinye ntaho biri bujye ahubwo kugira ngo ronge gusenga 100 najya muri Parlement bajya kubisinya sinsinye no hari gihe dushaka kujya tugasenga kandi byakagombye guhinduka biri buhinduke kuko hari abantu bazima bafite ubumana kisa kunda banga bafite roho mutagatifu ku bwonko abantu bafite roho mutagatifu ku bwonko cyase bafite Yesu ku bwonko nika akwangwe bafite Yesu ku bwonko abantu rero nimba ahantu hari abantu badafite Yesu ku bwonko cyangwa Yesu ku bwonko ukabashakaho ibirenze ibyo bakora ari igihe usanga wowe warabaye irresponsable. Rero Mutabazi reka muvuge Mutabazi ni umuntu uvuka Ibyumba mu gice bita Abakiga igihe mu Rukiga ngo umuntu arakubwira ati warwanawe nakuritura akabikubwira nje gutera ku ntago babikubwira ngaze kubikora ahubwo nakuritura yakurituye. So rero Mutabazi ni umukiga ni umunyabyumba wavutse nyine mu rugo rw'abantu b'ibyumba. Ndavuka mvuka 86 Inkotanyi zitera muri 90 n'ifite imyaka 4 ndabyibuka. Ubuzima nyine burakomeza urumva ko genocide yabaye ifite imyaka 8 nari icyo gihe yabaye ntuye hano munsi ya gendarmerie basigaye yita kuri polisi ariko buri yari yashyamba riri inyuma ya polisi usa no ubwo cyo gihe usa n'werekeye ku Kinamba donc ugiye aho polisi irangiriye ugasa none n'umanuka kuri kote yo ku Kinamba niho twari dutuye ko mwishyamba ari naho toilette yacu nimba ari mu butaka bwa polisi cyangwa se bwa gendarmerie cyo gihe niko yitwaga
so byari bize niho nyine indege bayihindura ku itariki 3 niho narindi, so nta nibyo ngibyo ndi uwo nguwo rero. Narize niga primaire bisanzwe, niga ndi umuhanga njya kuko burya nko mu buryo muri politike umuntu ashobora kwangisha abaturage ugasanga bimeze nkaho yakwishe nyine yakurangije. So mu by'ukuri rero n'ibintu mfite akanwa, mfite impano yo gukoresha, mfite abantu bakari inyuma cyangwa se mu buryo bwo kubikunda, cyane cyane babaje. Rero iyo ufite abantu bakuri inyuma ugomba kubirinda ukagira tension cyane, ugomba kubirinda. Ni ibintu rero ndinda cyane, nkabirinda mu buryo bwo kuvuga ngo icyo ndi bukore n'ikintu cyose ndi bujye inyuma, n'ikintu cyose ndi buvugeho igitekerezo cyane cya avi yanjye, hari abantu bari bugifate bakagikomeza mu buryo bukomeye cyane. Biriya ni Imana itangwa n'Imana. Nka bino ubona nkora video bakayikatinga akantu k'amasegonda 30 ugasanga arabo muri opposition bari kugasirikiza na he hose, suko wenda mba mpuzije ibitekerezo nabo, ariko rofete yo kuba bagasirikiza batarasirikiza kabo. Hari umugabo tuziranye uriya ni basirikiza ke nzamenya yuko ari umugabo. Mu by'ukuri ni impano y'Imana, uri influence, ufite influence. Rero ikintu cyo kugira influence politique économique ni ikintu magaciro cyane, ariko nanone nkakirinda kugira ngo kitagira ibyo gishyira mu kaga. So none nkavuga iki rero, Mutabazi ndangije kwiga kuri Tom Muhima, niga travaux publics et construction. Iki impamvu nayize ni iki, nararebye ndavuga ngo ubwonko mfite, IQ mfite, coefficient intellectuel mfite, inyemerera kwiga isomo ryose nashaka. Noneho niba abantu nanigiraga ku kibaho n'amafaranga y'amakenera yariye amagambo makeya, ibyo mfatira ku kibaho bikanyemera kuba muri 5 ba mbere, ibyo mfatira ku kibaho gusa, mu gihe abandi bo ngo bagiye ngo barari night ngo biga reka da icyo gihe cyose nabwo ndi kwiterura icyuma kugira ngo ndwanye izina rya madame. So hari n'abantu bakeka ko nsoma ibitabo byinshi, nandika ibitabo byinshi, nsoma ibitabo byinshi, ahubwo nshobora gusoma paragraph imwe twahura ukagira ngo ninjye wasomye byose bamwise. Donc bike nsomye ndabyanaliza, nkabikacanga, nkabisesengura, nkabikoresha. Niyo mpamvu n'ijambo na rimwe ritancika. Donc akajambo kamwe icyungo ikibyo ako kantu uburyo ugahindura cyangwa ugahindura ukundi, bitindaho cyane ko ndi umuntu w'umwanaliste cyangwa se nkunda gukora analize cyane. Nkura rero nakuze numva ari ikibazo kuko nge ni uko navutse, ntago nageze nyuma ngo mpimbe. Muze wanjye yigeze gufata rava ashyiramo furutanka, arambwira ngo tujye Kigali, nicaramo afata nimero ngo duhamagara, ati hamagara iyo nimero, ni yande, ni umudokiteri uvura iki, ureba ko nta kibazo kiri mu mutwe. None ubugiye kwishyura therapist wo kuvura umugabo wavutse afunze umutwe. Mutabazi navutse mfunze umutwe, niwo wambyaye wakaba bizi, ariko byageze kuri level ashaka kwishyura therapist. Ntabwo ari kera, nari mfite abana bane, nari apotre, ntabwo ari kera rwose. Aho ati jewe amafaranga yanjye nakoreye ndakuvuza we. Donc yigeze kumbwira ngo ariko umuntu ukitwara nk'abantu bamwishyamba witekereza nk'abandi, ndavuga ntabwo bishoboka. Mutabazi nta munsi n'umwe azigira atekereza nk'abandi, n'umuntu atekereza nk'abandi uzajya kumuvuza azaba yarwaye. So ariko nakuze ngerageza kubirwanya ngo ntekereze nk'abandi, ariko ngeze aho Imana iza kunsobanurira impamvu remye gutyo nuko nyine uzakora ibintu abandi batazakora. So utekereje nk'abandi wajya ubabwira n'ibyo nabo basanzwe barimo. So rero nk'abazakurikira iki gitabo ndi kwandika bazabona neza ko Mutabazi il pense différemment, I think differently. So niyo mpamvu nashobora kujoininga igice icyo ari cyo, sina joininga opposition, sina joininga iyi leta iriho. Kubera iki cyoze leta iriho yo babinsabye nk'ubufasha, nanjye nabanza nkababwira abaganira umunwa wanjye mutazansaka kufunga mu menkire byibuza mu bwati rimwe mu kwezi wemereye guturika kajya kuri channel kabisa ugaturika, ariko kumwe ngo ninze nicare mbibubu wapi. Ariko kandi ikindi ubuyobozi bw'u Rwanda aza kubivugaho ni bwakira icyo kintu ko gishobora kuba umuntu abashobora kuba ari muri leta avuge yuko ibyemezo byafasha twemeranya nabyo kandi ari wo muri FPR. Ntago ari ngombwa yuko abantu bose baba ndiyo bwana abantu bashobora kuvuga ati imyanzuro yafashwe nkanjye depite kanaka, nkanjye minister kanaka ndumva birayi ntago mbishyikiye neza, bira bintu bishobora kutuzana mu ngaruka.
undi akajya hariya nawe akabishyigikira akawata, ariko noneho uko byagomba gutorerwa cyangwa se abagomba kwifataho imyanzuro niba ariya babifashe. So turema ikintu cyo gushaka kugaragaza ko twese turi kumva ibintu kimwe, dusa n'abubakira ibintu ku kinyoma. Ibyo biganiro ntibyaba bikorerwa nko mu nteko, mu nama y'abaminisitiri, bigakorwa ariko bagira hanze bakagaragaza ko bari mu ruhande rumwe. Ikibazo iyo mwese mugaragaye ko muri mu ruhande rumwe mu kintu cya demokarasi ntabwo muba mukiri ikarita nyayo. Ahubwo iyo mujyariya mukiyesura, ahubwo mushatse mwanakira ibice bibiri mukiyesura muri babiri, ntabwo se ujye ubibona ku banyamakuru umwe agafata kote imwe undi agafata indi bagakora deba ifite ibice bibiri bitandukanye n'ibitekerezo bibiri bitandukanye. Nuko abantu bazi psychology y'abantu kikoze. Rega buriya ntabwo wakora politike utazi psychology y'abantu kikoze. Rero reka nkomeze nihuse nizariya kuri Tom Himandangiza Travaux Publics Construction ni gakiste, nkoramo icyitwa construction engineering and management. Ndangije nigaga nijoro ariko mu gitondo na entrepreneur, kuko njye nabaye entrepreneur mfite imyaka 19 nibwo nabonye isoko rya miliyoni 40 ryanjye rya mbere. Imana yabimvanyemo njyana murimo w'Imana, ngeze ku masoko ya miliyoni za 400 100 ntangiye kumva kontra munsi ya miliyoni 100 iciriritse kuri ngewe. So nari uwo muntu rero ukunda kugira inzozi zikomeye, ibintu nk'ibyo ngibyo. So narubakishije rero kuva ku myaka 19 kugera ku myaka 24 ari nabwo nashatse ku myaka 24 mfite abana 4, ntuye ibyumba. Amashuri yanjye rero ntago yarangiriye aho ngaho, nagiye murimo w'Imana biba ngombwa ko njya kwiga na lisansi ya theology. Ndangije kwiga lisansi ya theology, noneho nkora na maîtrise ya theology, cyo twita Masters of Divinity. Theology ukunda gushinja ngo niyo ku gatuti kubera ko ntago abaskolazi batwemera, aba bana liste b'ibintu by'ibyobokamana n'ibintu bitandukanye bya Bibiliya. Twebwe tumera uragenda bakakwigisha ikigiriki nk'abashaka kukivuga, kuko bashaka gusoma Bibiliya ikigiriki kugira ngo uzabashe kwigisha. Nkuco gusoma Bibiliya ikigiriki nkabwiriza ntigeze ndeba mu yindi. Mfata Bibiliya ikigiriki nkareba lexicon, nkareba amagambo y'umwimerere yagiye akoreshwa cyane cyane Isezerano Rishya ryanditswe mu kigiriki. Rero nuwo ngo Mutabazi nuwo amashuri yanjye urumva ni hafi ya ntayo. Nagiye ndangwa no kwiga ibintu akaba atari byo nkora, niga construction magiye mu iyobokamana, ngezemo njya kwiga theology, maze kuyiga Imana iti oya gira inama abanyapolitike na economy. Simani iyo nyibutsa nkajya kwiga economy na politike muri secondaire na university ko wenda nabyo bihari. So gusa nkunda gusoma, nkajya kuba nasoma ibitabo by'abapoliticiens, nkumva discours z'abanyapolitike. Uretse ko abanyapolitike mu Rwanda byarananiye kubumva bihangane, ntabwo nkunda ibintu bimeze nk'ikinamico. Nshaka discours politique ziri politike nyine. Birangora, abanyafrika birangora. Tutararenga aho ngaho ndizera ko icyo kuvuga Mutabazi wari we kirangiye. Kuvuga ngo discours z'abanyapolitike numva ari nk'ikinamico. Zumvute zakabaye ziba zimeze. Nyine discours z'abanyapolitike zakabaye zirimo politike. Zakabaye zirimo politike. Ni gake umunyapolitike yemererwa kuvugana umujinya. Avuga nk'umunyapolitike. Avuga nk'umunyapolitike. Ntago avuga nk'umuntu uyoboye umutwe w'iterabwoba. Hari igihe umuntu avuga akavuga muri sense isa n'irutiya Bin Laden kandi ari umunyapolitike. Umunyapolitike uzarebe nk'urugero discours aba Obama yiyamamaza yaravuze ati ni gute uvuga ngo n'umuteroriste mutari nicarana ngo wumve ibimuri mu bitekerezo, ngo ibintu byo gushaka kurwanisha terrorisme imbunda ntago ari byo. Ariyamamaza bikomeye cyane ya muhungu namukundaga. Ni nawe umuntu watumye nambara karuvati buriya. Najyaga nambara costume itegera karuvati, nkabwa n'abazungu baradoye mu kiwana. Umunsi Obama yari kwiyamamaza mwumva bwa mbere, ndavuga ni umugabo aza president wa Amerika. Barambwa ngo na preliminaries ntaga azazitsinda umuntu twari turi kumwe, ndavuga ni tutege kandi natsinde. Ndabona kunda kwambara karuvati, nanjye uwo munsi nonzambara karuvati. Umunsi yari ari kurahira, nari naravyogiye ko nabiteze n'umuntu. Numvisha ari kurahira, nari ngeze mu mujyi hariya nibereye muri business zanjye, numva ijambo rya Obama arahira barikizemo. Mpitangura karuvati aho nari ngeze, ndanyifunga ku ishati ko nahoraga nambaye costume. So ndangije ndakomeza. Karuvati y'umutuku ndayibuka. So urumva ko yatsinze 2008 nibwo niwo munsi wa mbere nambaye karuvati.
So, ntabwo rero ndi nyoza kwambara karuvati urumva ko mbimazemo imyaka 12 yonyine. Abanyapolitike rero hari abanyapolitike mba nkunze ariko discours ye bikangora kuyumva kandi mukunze, so bashobora ro guhindura kuko politike ni wenda reka nse nusoma definition na hayi ikintu bita politike, wenda nta nubwo uyu munsi nshaka no kuvuga ibintu byinshi. Hari igitabo nshaka kwandika muri iki gihe bandokinze down, kandi iki gitabo impano yanjye yo gukeka ni impano yo gukeka, nshaka kuzacuruza mu miliyoni z'amadolari nyinshi. Abanyarwanda wenda bazampamo make ariko abibwota amasimbi bazayamaza. Ni igitabo nshaka kwandika kizaba kigizwe na chapitre 54. Iyo umuntu yumvisha umubare 54 ahita yumva ko ari umubare w'ibihugu bigize Afrika. Ni igitabo nzaba nandika Afrika yose ariko buri gihugu kibe gifitemo chapitre yacyo. Igitabo ntabwo nzagisorera rimwe. Muri iki cya lockdown ni mu gihe gifite umujinya uri fresh kabisa, tari nagatara kanje kavuyeho. Mu gihe gifite donc ari kibazo burimo kigatuma ugira reflexion ku bibazo abanyarwanda barimo, ku bigoye abanyarwanda n'ibitagenda n'ibikorwa neza n'ibikorwa nabi n'ibyakosorwa. U Rwanda nirwo nzaheraho ijya kurishira ku rugo, kandi ndavuga iki gitabo umuntu uzagisoma bamwe bazarakara, abandi bazatukamuta, ariko ntihazagira untuka. Uzaza n'ibitekerezo byawe by'ubuhatari byawe ugaragaza uburyo bifite imbaraga zirenze ibyo Mutabazi yazanye, kuko ni uzagisoma wese azabona ko nta ruhande naziye, nta n'uruhande rwanzanye. Titre yacyo nzayitangaza cyagiye hanze, kuko titre yacyo ubwayo hari igisha gutuma hari ahantu baguhamagara bakagusaba ibisobanuro. Ubwo niyo mu Rwanda, ubwo niyo mu Rwanda, kuko buri gihugu nzajya, icyo gitabo kizasohoka cyitwa La Politique Noire. La Politique Noire hari amagambo abiri atandukanye abantu baza gukora analize. Hari politique de noir, politique y'abirabura. Hari n'ijambo politique noire, ni politique yirabura. None ntabwo ari politique y'abirabura, ni politique yirabura. Ikibazo nuko politique y'abirabura nayo ubwayo yirabura. Uretse ko ubundi tugomba no gutandukanya amagambo abiri abantu bazi philosophy. Tugomba gutandukanya darkness and donc noir na obscurité, na amagambo abiri atandukanye. Bibiliya ahantu ivuga ngo Yesu yari umucyo azira mu mwijima, bavuze obscurité. Abazungu bara ku buryo bashatse gufata ko ibara umukara rishushanya Satani, risa n'irigaragaza Satani, Imana ikagaragazwa n'ibara ry'umweru. Oya, tugiye mu mabara, Imana yagaragazwa n'iry'umukara, Satani akagaragazwa n'iry'umweru. Iyo urayumva nka philosophy simple, ariko abazungu bashobora kubijyamo bagatuma abantu bari mwimepriza mutekereza ko muri muciriritse. Akantu gato cyane kaba gafite igisobanuro kinini. Obscurité c'est la manque de la lumière. Obscurité nuko hatari umucyo, ariko noir ni ibara. None se urugero hano hari ibara rya noir ugatungaho itoroshi riragenda, rikomeza kuba noir, watunze itoroshi. Ariko utunze itoroshi muri obscurité iragenda. Iyo haje umucyo obscurité iragenda, ariko haje umucyo noir igumaho. Impamvu navuga ko Imana utihaye ibara yaba ari noir, uvanze amabara yose ukayavangira icyarimwe bibyara noir. Ntago ari blanc, kandi Imana ibera hose icyarimwe, ifite amabara yose muri yo, tuyigiye kuyihebara. Umunsi ijuru ryanyiyeretse rikampa niveau d'étude ntababwiriye hano. Donc barambwe bati biriya mwiga mwisi twe nta gaciro tubiha. Nimba udukorera ino ni guverinoma nk'izindi zose, turaguha niveau d'étude tubona igukwiriye. Inama yari iteranirwemo n'abantu bari noir. Nta muzungu nabonyemo, rero abazungu bajya bareka ko kudukanga. N'abantu mukunda kuba hanze ugasanga iyo muri kuvugisha no mu Rwanda mushaka kwereka ko mubarenzeho, nta kubarengaho, mujye mukina umupira hasi. Ariko ngo ubundi abantu bari iyo mbese ko wadufetse widufeka. N'umunsi uzitwaho ngaho uruwahane umunyarwanda sha. Ariko nyine tutabigira deba yindi, mujye dufite umuco utandukanye n'uwiwanyu. Kaka abantu biyongewe ngo sinzi ngo ubundi hano umuntu arakuratira ubundi hano inshuro igihumbi. Ntago ari byo. Rero wenda icyo ntago nanshatse kugira deba ku mvugo z'abanyapolitike.
reka mbanze definitse politique. Igitabo cyo kizaba cyitwa politique noire, la politique noire. Ni kandi ibyo nzavuga nawe muri iki gitabo muri zo ndimi z'amahanga birabareba, ngiye zo ndimi sizo gakondo yanjye. N'ikinyarwanda rigiye nyivuga nabi, ururimi rushinzwe gukora communication mumveho. La politique noire. Ubwo hasi nandiko akajambo Rwanda. Ubwo bigaragara ko Rwanda ubwo ninjya gukora politique noire ku Burundi, nzashaka abarundi bampa amateka kuva imuzi. Ubundi mbandikira igitabo cyitwa la politique noire Burundi. Ninjya kujya kuri Uganda cyane cyane nzare ibihugu bifitemo amateka akaragashiye, South Africa, Burundi, Uganda, za Nigeria n'ibindi ko ari igihugu usanga nta bipfa nta bikira bibereye aho ngaho barasekeje gusa. Za Libya naho nshobora kuzakora igitabo cya 54 livres, nshobora kuzabikora the whole life ntawamenya, nshobora kuba projet igihe kirekire. Buri gitabo kizagisohoka mu rurimi rw'umwimerere icyo gihugu kivuga. Ni nkora politique noire kuri Congo, nwangu kizigomba gusohoka mu iringara. Nubwo nge ntarize, nzandika mu rurimi nzi, nshaka umuntu uziringara gishyire mu iringara. None i Congo batangaze ngo asohotse igitabo cya Mutabazi cyitwa la politique noire chapitre du Congo. None rero nzatangira kuri chapitre du Rwanda, ariko titre nahaye noneho chapitre yo ku Rwanda. Kubera ko nafite gahunda yuko rimbi mpamagara uyu munsi, mwihangane ntayibabwira, nzayitangaza igitabo cyasohotse. La iziri mu Kinyarwanda, nuvuga ngo kizaba cyitwara politique noire, ariko titre ya kabiri ize mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ngiyo bangisha inama ku itariki 10 Ugushyingo 1994 niko titre ubwo nyiciyemo kabiri, ndagusogongeje. Ndagusogongeje iyo bangisha inama ku itariki 10 Ugushyingo 1994, ibibazo byose turimo ntabwo twakaye tubirimo. None ubwo simba sogongeje, reka mabwire iki gitabo mbese muzabe muryamiye amajanja ko kijya hanze. Ariko waryamira amajanja ro opposition nzakubitira mu mavi. Waryamira amajanja uro kuri ku ruhande rwa guverinoma ni mu mavi. Ukuri ariko gufite ibyo icyo kubaka. Ntabwo mvuze ngo ukuri kose nzagushyiramo. Rwose Mutabazi ntabwo mbibyo mbibasezeranije. Imana n'umunyapolitike, nge nkorera Imana y'umunyapolitike. Itorero nshumbye ryitwa Église diplomatique de la 4e dimension. C'est pas la première dimension. C'est pas la 2e dimension. C'est pas la 3e dimension, c'est la 4e dimension, mon cher. Ubwo utugerekeje mu Kinyarwanda, itorero ry'abayobozi, wenda diplomasi tubyita ubuyobozi. Itorero ry'abayobozi bo mu rwego rwa kane rw'imitekerereze. Nubango uje mu rusengero, ngiye nshaka kujya mu rusengero nkigisha demokarasi. Uretse kwenda mu Rwanda bitameze nko mu bindi bihugu, ariko unjyanye mu bindi bihugu nka Uganda barabikora no mu bindi bihugu bitandukanye, aho nshobora kujya ku ruhimbi nkavuga amakosa ya president uriho na minister na badepite bari gukora muri parlement. Ariko mu Rwanda ça se fait pas, kandi ntagira umbwira ngo nawe uzabikore. No, nababwenga Imana nkorera n'umunyapolitike. Samuel yaramubwiye ngo jya kwimika Sawuli. Samuel abaza Imana atariko wa Mana uri kunganiriza ngo twiterere story cyangwa urashaka ngende nimike Dawidi ibetereye mu mudugudu Sawuli atuye. Nahatagira amaneko, nta muyobozi utagira amaneko, nahatagira amaneko nimikire Susone, mu Gifaransa bavuga ngo Susone. Mana iti urajya kumwimika Dawidi da musuke y'amavuta. Samuel ati se ubwo Sawuli ko yambamba. Imana amubwira ati sawa, aho gumenya ubwenge sasa. Ujyane ikimasa nkugiye kwimika, nkugiye gutamba ibitambo, barasanzwe bakumenyeye kuza gutamba, abusuza ko Samuel yarazwi, abasuza bose arababwira niyo mpamvu ari umuntu aba celebrity akamisinga diplomacy. Reka nkubwira abantu bakajya bari ngo biyesure, bajye baganira nk'abanyabwenge. Ndabasuhuje neza wari wamanira ko nabasuhuje abamukunda. Ariko nuba celebrity shungana na diplomasi yawe, cyane cyane bitewe n'igihugu urimo. Ibintu byo gushaka kuba mu Rwanda umeze ugashaka kwibeshaho nkuba muri Amerika ntago ari byiza. It's the reality. Ba muri reality biba muri deyari. Nkuko ntago baba mwisi ngo ushaka kuba nk'ababa mu ijuru. Donc uri mwisi abantu barya, abantu bakenera minivare z'abana, ugashaka kuba nk'aba mu ijuru ntibarya. Yesu niwe babaje ngo ubwo se ngo umuntu washatse abagabo abarindwi nibagira mu ijuru azaba wande. Yesu ati mu ijuru muzamera nk'abamarayika. Abamarayika mwana mwabona batetse. Mwana mwabona abanyamerika abamarayika
bari kwiyamamaza ngo ni demokarasi. Mu magambo makeya, nimba uba mwisi baho nko mwisi bararongora, mwisi umugabo wese agira umugore we, ariko mwijuru nta urongora, nta urya, nta unywa, bafite indi chapter babamo. Rero n'umuntu naba mu Rwanda ageso ntago ari ukushaka kugira wonsesereza, kandi rwose hatagira unyumva nabi, ahubwo nshatse kuvuga ngo Samuel yarazi ko kuko Samuel yarasa n'ufite FM iruti ya Sawuli, icyo tukemeranye. Kandi mu kintu cyitwa ubwami, umuntu kurusha FM umucungira hafi cyane. Mu kintu nk'icyo ngicyo, iyo umuntu agaragaye nkaho avuga ari kijyana kurenza wowe, atangira kumera nk'abaye menase kuri wowe. Iteka ushaka yuko aba ku ruhande rwawe, yajya ku rundi ruhande, ugasanga byakoresha umuyobozi amafuti. None se urugero Sawuli yimitswe na Samuel, ntago Samuel yakabaye atinya ko Sawuli ashobora kumwica, ariko yaravuze ati kubera femu mfite, kubera uburyo Samuel inzwi, uburyo abisirayeli yo mvuze ijambo baryumva, ndamutse ngiye kwimika undi mwami Sawuli yareje sa nk'umusazi, akora nk'umudiplomate. Ndabagaragariza handi hantu hakabiri hagaragaza Imana nk'umudiplomate. Paulo yagaragaye abuza abantu gukebwa no kubwira abantu gukebwa ko byabonerwamo agakiza mu itorero ry'abagalatiya. Abati mwabagalatiya umwe b'abapapa ndibabwiye gukebwa ntago ari babonerwamo agakiza. Ariko muri Timoteyo arandika aravuga ngo ubwo twari tugiye kubwiriza mu Bayuda, ngo nafashe Timoteyo ngo ndamukeba. Paulo niwe wakebye cyo bita circoncision cyangwa se circumcision. Paulo niwe wakebye Timoteyo, ko Timoteyo yari afite umubyeyi umwe w'umuyuda akajya n'undi mubyeyi w'umugiriki. Paulo we yari yaravutse ku muyuda n'umuyuda cyangwa se ku muheburayo w'abaheburayo, niko yavugaga ngo ni umuheburayo w'abaheburayo, ntago yari imvange. Ariko noneho yari yarakuriye mu mujyi w'Itaruso, afata ubwene gihugu, yavukiye Itaruso. Ababyeyi bo baje bagura ubwene gihugu, nkuko umuntu yajya muri Amerika akajya kina wenda green card akagira ubwene gihugu, ariko umwana uvukiyeyo akavukana nationality. So noneho rero na Paulo yari yaravukanye nationality y'Abaroma, ariho yigeze kubwira abantu bagiye kumukubita, aravuga ati mwakubita gute umuntu w'umuroma mutamucira urubanza. Baramugatse uburoma ufite nationality, ndavuga ati ngiye narayivukanye, kumbe wari ugiye kumukubitisha bere yarayiguze. Aramuga ati uziko ngiye nayiguze, ati none urumva nta nawo duhuriye, uri umwimukira umuntu waho ngaho. So ni ibintu nka bibiri cyase ni byinshi bishobora kugaragaza Imana nk'umunyapolitike. Donc ikora ibintu mu buryo bwa kidiplomate cyase mu buryo bwa diplomacy. Reka rero nse nusoma hano, ubwo ni nkaho nsa nukanguriye abantu gusoma icyo gitabo, ariko reka nse nubaha n'agasogongero karimo kazatuma tubona aho duhera dukubitira mu mavi ku mpande zombi. Ko mu Rwanda ntaga amakosa afitwe na opposition cyangwa ngagirwe na leta iriho gusa. Impande zombi, buri ruhande rukoresha urundi amakosa. Voilà, buri ruhande rukoresha urundi amakosa. None ukoreshejwe amakosa yabona ya makosa bari kuyamukoreraho akavuga nawe, kandi uburyo avugamo n'uburyo yitwara bigakoresha uri yandi makosa. So ntago rero tuzahora muri ako gaterera nzamba, ntago tuzahora muri ibyo bintu byo vango abantu kuko bazabura umwanya wo kuzamura igihugu mu iterambere. Umwanya wose uzaba ari muri umwe amakosa unda makosa, unda makosa unda makosa, umwe amakosa kuyahishira. So ibintu bimeze nk'ikinamico ntago twabigumamo. Reka mvuge mu Rufaransa, abari kudukurikira abatazi Igifaransa mwihangane. Igifaransa kishi mutabazi kituma nkunda kuvuga Igifaransa nuko ari nirwo rurimi rw'amahanga nkoramo amakosa menshi cyane. Kandi indimi z'amahanga iyo ndiko zivugana amakosa biranezeza, kuko icyangombwa nuko nkora communication ibikurikiye by'amakosa no mu rw'ikinyarwanda nyashyiramo. Ubwo rero bihangane ba nyirarwo. Natanze ubusobanuro bw'ijambo politike, nindahiza gusoma ibi tewarambaza ibibazo gatoya binashingiye wenda kuri ibindi abamvuze duse n'abakorotira ikiganiro. Narindi kubasuhuza, narindi kubabwira ni muri Kigali ababa baragize ubufasha babimpaho, n'abandi bari buze kumva icyo cyakorwa. Ko ari igihe umuntu iyo ukivuzeho abari bwose gisa n'ikigaruka cyase yarabitekereje akabyinyura cyase akavuga ati naba ninjiriye umuntu w'abandi. Oya, ntago urabo mwinjiriye, ahubwo nubikora ubikunze bikuvuye ku mutima urabura umuntu w'intwari, cyangwa se urugamba ndimo uraba umfashije kururwana neza.
kuko ikintu cyose n'urugamba nubwo waba utari kurwana ushaka kugira ubutegetsi uhirika ariko no kurwana ushaka kubwubaka uburimo adashaka kumwubakiraho hari ukuntu umuntu avuga ati nibaza kubaka inzu nikodeshereza baransora kugira ngo ko ntibari buyubake ndimo cyangwa baransaba kuzinga amatora ati rero ko ntari ready kuzinga amatora kamubwira ibintu byo kunyubakira babiretse so mu by'ukuri ndabyibuka abasangwa butaka nimba ryo jambo rikoreshwa muri iyi minsi kera babitwaga batwa batuye ikibari wacu abantu b'ibyumba bwase bumva abantu biti kibari bivuze ikibari abantu bahita bumva batwa kandi satuye batwa gusa ariko babubakiye amazu leta ye rwose dufite yabubakiye amazu bamaze kubakira amazu bayabashyira umutwe akakuramo amatafari abiri n'undi agakuramo abiri undi agakuramo atatu umwe agakuramo ikingana n'idirishya ryose babaje ngo kuki mwisenyeraho amazu ngo ubwo se ngo ni gute narara mu nzu ntareba hanze mufite filozofi ntago warara mu nzu udashobora kureba hanze nese idirishya rimaze iki oya ashaka ahantu harimo umwobo azajya yumva ibintu bivuze hanze agahita areba ubwo rero hari abantu bari mu buyobozi nabo bafite urutwatwa muri bo washaka kumufasha kubaka ikintu ukaba akeneyemo imyenge kugira ngo arebe hanze abantu rero bakeneye kureba hanze bazahora iteka bakureba nawe kandi uje kubaka ibintu bafite so mu by'ukuri ntabwo bakaba yareba reka namvuga rwa Rufaransa rwo kwa Sarkozy na Macron ngewe iyo ndi kumva inspiration ururimijemo nandikorwa Imana iri kumvugisha ari givanga ikinyarwanda gashyiramo icyongereza gagera muri Faransa sinjya menya ko kiri jambo rishyire mu Gifaransa nk'ubimbwira 4e dimension yavuze 4e dimension igeze inyuma isoresha utujambo tw'icyongereza ngo political influence kuki byose tabise mu Gifaransa je sais pas kuki hagati yavuzemo ikinyarwanda je sais pas cyane ko Imana indi bikoresha se urumva rero nta kibazo kiri aho ngaho donc ibikora iganisha ijyanye nuko nawe uvuga hanjye uvanga indi meshati cyarimwe iramvangire eshatu wa mukinya cyaro taragiye mu ishuri mubwira mu Kinyarwanda yumva umurundi kamubwira mu Kirundi umugandi kamubwira kakati naye aba bahungu baba YouTubers hagize usenga kinjira muri dimension kuvugana n'Imana yamubwira gutwika kuko ikubwira muri terminology na term usanzwe uvuga wasanga n'abayobozi bayoboye Kigali igiye kumuvugisha yamubwira ibigarasha kuko Imana yivugira mu ruri muvuga ivugira mu ruri muvuga ururi muri bwumve umuganga yamubwira ibintu bijyanye na terime medicale yagaruka ku wundi muntu ikamubwira Imana yo ni universal yo iragutse cyane donc nta ibitekerezo bya ntago biciriritse na gatoya uretse kitakikira amafuti yawe reka nsobanure rero umbazeyo bya bibazo dusoze cya kigano twagambira ko kitaba kirekire la politique ushobora no gusanga nk'ijambo la politique bavuga ro politique Gifaransa usanga ngakakantu ngo nakagabo ngo kariya nakagore ngo ugasanga agatebe gatoya ngo rasheze bavuga kandi gatoya ukabona kabaya akagabo Gifaransa no icyo kintu cyatumye ngikwepa ubwo amakosa arimo mwihangane mwumva icyo nashaka kuvuga gusa la politique c'est l'art du possible c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille ubwo rero nimba Mutabazi avuga bikaba agréable à l'oreille nabyo ubwabyo ari kuririmba Mutabazi nakoze indirimbo yitwa Afrika mu gihombo nubwo arabambwiye ngo ubwo se kitakoreze yitwa ngo Rwanda mu gihombo ariko namwe ntago munshakira ibyiza ngewe ahantu nasoje mvuga muri iyo ndirimbo bayumvishe nasoje mvuga ngo imaze kugira views 300 urumva ni nyinshi ku muntu utarakoze video nsoza mvuga ngo ni kubera iki intiti zitubwira ngo nituzishyurire school fees ngo zijye kwiga mu mahanga ngo zamara kuminuza zikagaruka zitubwira ngo tuziye n'akazi nkaho zakabaye arizo zigatanga ndabaza none se ubundi umunyapolitike umuyobozi n'uyoborwa umunyabwenge ninde ikintu wakinsubiza umuyobozi n'uyoborwa umunyabwenge ninde ndabaza none se ubundi watoye n'uwatowe uwubaka uruganda ninde ntabwo ni ikibazo cya abanyafurika turashaka kugenda muri za Lamborghini imodoka igura miliyoni n'igice cyangwa 3 z'amadolari umubi ni uwakubwira ko afite umushinga wo gukora herigisi cya kamyoneti nuko nasoje iyo ndirimbo kandi ubuko ndi kuvuga mu magambo gutya ni nako navuze mu ndirimbo
abandi bahungu baririmba bamashyiramo amajwi. Mutabazi nuko ndirimbaga combinere so d'une manière agréable à l'oreille, ubwo naririmbye, ubwo ndi no kuririmba. So ariko politique yo c'est l'art dit possible pour faire avancer un peuple sans laisser aucune derrière. Iri jambo nuritindaho birakugora gufata umunyafrika mu mwita umunyapolitike. Les uns ce sont les charlatans, des bandits, des voleurs, des escrocs. C'est ça qu'on a. Ils se baptisent des politiciens, c'est pas la politique. La politique, c'est l'art dit possible pour faire avancer un peuple sans laisser aucune Hutu, sans laisser aucune Tutsi, sans laisser aucune Tukwa, sans laisser aucune Kigarasha, sans laisser aucune derrière. Surtout sur le plan économique. Forgeant un esprit de famille et une sens de responsabilité de faire ce qui est juste pour tout le monde, même si c'est contre votre famille ou bien contre vous-même. Ibyo byavuzwe rero cyangwa se ni ibihimbano cyangwa se ni philosophy cyangwa se ubucurabwenge bwa Apotre Mutabazi mu gitabo La Politique Noire. Okay. Wenda duiniye kuri aka ngaka akaba ari naho mbari zibazo dusoza uko ubyifuza. Donc abanyapolitike, si tu n'avances pas tout le monde sans laisser aucune derrière sur le plan économique, si tu n'es pas un politicien, tu es un charlatan. Yeah. Urabona ko tubonye neza yuko hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umupsikopate n'umusociopate. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike na un déséquilibre mental. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umukinnyi wa filime za fiction. Ubwo ndi kuvuga ibyo mbona muri politike y'abanyarwanda bakora. Ubwo nakombinye impande ebyiri. Uruhande rw'abari ku buyobozi n'uruhande rw'abari muri opposition. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umukomedien. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umukinnyi wa filime cyangwa se mu nyamasinema. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umupsikopate. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike n'umusociopate. Hari tandukana hagati y'umunyapolitike na un escroc, un voleur, un bandit. Ibyo biratandukanye. Kuko umunyapolitike il avance tout le monde, surtout sur le plan économique. Wenda nagukumira Theo aganje umutipe Theo waje muri système nyoboreramo yamvangira, ariko sur le plan économique on avance tout. Sur le plan économique Karasira Aimable agomba ko avanza komu wa wundi w'inkoma mashyi. Sur le plan économique nimba haraburi gusiga inyuma uragire ku manga ntacyo nagusezeranye. Turebe duhereye aho ngaho kuko uragira uti ubaze. Duhereye aho ngaho ubona mu Rwanda politike yahimeze. Abari muri guverinoma bafite pression baterwa nuko batangishije inama ku itariki 10 z'Ugushyingo 94. Itariki 10 z'Ugushyingo nizo zibaza ngo kubera ikimvuga izo ngizo. Niwo munsi navutseho ngo nagomba kuba nuruje imyaka 8. Umunani mu mibare y'Imana ngo ni new beginning nicyo bisobanura. Ubwo nyine ku Rwanda rwarigiye gukora new beginning. Ikindi se ko nari umwana buriya nari kugira inama nte ubuyobozi buriho kandi umwana. Nyine igitekerezo nayo ko kiri mu busazi, iki gitabo nicyo nashyizemo inama z'ubusazi ariko zashobaga gukiza abanyarwanda. Kubera iki? Genocide abanyarwanda bakoze itandukanye niyo Hitler yakoze. Hitler yisha abayuda. Abayuda Israeli uzajye kuri map urebe distance iri hagati ya Israeli n'Ubudage. Ntago Hitler yisha abadage. Ikindi byakozwe n'abasirikare. Ntago ari abadage b'abaturage bahagurukanye ipanga ngo bajye gushaka abayahudi aho bihishe hose. So nimvuga rero abanyarwanda ngo la politique c'est l'art dit possible. Mumenye neza yuko icyo gihe uwakinnye yo karita, ikigoryo cyakinnye yo karita yo gutegura no gushyira mu bikorwa genocide. Wimbwira ngo bamanuye indege. Umupresident mu France yaravuze ngo quand un président de la France meurt, c'est pas une tragédie. Mais la génocide c'est plus qu'un tragédie. Président yapfuye ni nkuko yaraswa ni nkuko yagwa muri douche, ariko se ubundi hari ikintu ntumva. Président
gupfa kwese nta nubwo ari ikintu bakaba badustressa n'iki se perezida imbaraga zose ahabwa zihabwa ku bw'abaturage njyewe umbwiye ngo gupfa kwa perezida n'ibibazo byabanyahe naka consideration ibibazo byabanyahe kurenze perezida se ejo harajya hundi kuva ngo habyara yapfuye ibyo ngibyo ntabwo byari byo tragedy nuwanga abantu bo muri Afrika ntabwo basobanukiye politike kubera iki binyora la psychologie humaine kuko abantu kuyobora bafite ubwonko bafite ukuntu bareyagisa bafite ukuntu bumva ibintu buri kintu cyose ukoze cyafekta ubwonko bwabo buri kintu cyose ukoze kiratera ikintu uko bazitwara imyaka 30 iri imbere niyo mpamvu abayobozi bakeneye kongera diplomasi n'ubumenyi mu gukora politike c'est l'art possible avec un destin quelque part ou quelconque ariko hakabaho uburyo bwa strategie n'inyigo n'ubwenge bwo kugera aho hantu bashaka kugera ariko aho hantu bashaka kugera hagomba kuba havuga ngo twese kuri plan y'ubukungu turavansiriza icyarimwe ahari wenda umuntu ukurusha imbaraga ukurusha kuzigama ukurusha gukora ashobora kwavansa akagusiga ariko ntago umuntu azavansa kubera ubwoko bwe ntago umuntu azavansa kubera gukoma amashyi aho hantu rero abantu benshi ntago barahagera tugomba kugera ahantu reka ndafata urugero urahita wumva tugomba kugera ahantu bashobora nko guhamagara umuntu bita Ingabire Victoire uri kucyumva cyangwa se Karasira mitishemo mu bantu babiri bari hafi aha ngaha mu gihugu bakamuhamagara akamubwira ati twari umwanya uri mu kigo wenda bita Izari twarebye twibutse ko CV yawe wize ibi nibi hari umwanya uri mu kigo bita gutya na gutya ariko akabimyanya bamurinda hano ntabwo nagiye no kuvuga ngo wayango baragenda bamushyire everywhere ujya ati muri presidence ni twamuzana mu nama izinizi yadutombokana ariko muri kiriya kigo savoir faire afite muri ubu bumenyi turayikeneye bakamujya wenda kamfata urugero ahantu bakoze ikintu gisa n'icyo kintu kuri Imakire muri transparency urabona ko hari henshi ajya abasha kuvuga ijambo riremereye akavuga ati rura irimo agasiko gashaka gusenya FPR mureba iriya ni ijambo riremereye ariko ubu nawe afite ikigayobora wenda nabo bashaka kumenya ko batari umwanya wundi tutamushyiramo ariko hari muri transparency rwose ni aramatchinga nawe siro plan economique avance ndashaka rero ko igikorerwa Imakire ushobora kuvumbukana inyangabirama kinakorerwa Karasira Aimable kikanakorerwa nta rwenda mvuze ngo bamusubize muri education kuko rimwe na rimwe nge ari abantu bakritika imyanzuro ya leta buri gihe ntabumva bashaka kureba ko atari rero ibintu byitwa kwigisha buriya ni sensible mu buryo runaka rero ubwo umuntu yahisemo gukora ibi reka tumukize education adatusha les jeunes ariko ahubwo bagomba kumuha transfer buriya voilà ikintu bagomba gukora baba rero kubera ibitekerezo byawe buryo ushaka byavanze kandi ukaba utabivaho tukwandikira urwandiko rimwe na rimwe bakanakora ntuza itangazo republique aho umuyobozi runaka bifite mu nshingano zo kajyara kabati rero tumaze kwitegereza ibikorwa bya Aimable Karasira na YouTube channel ye ukuri mbona ifite aba subscribers 55 ngo ndikuvuga ko nabibonye ko arizo ziriho tukareba na post akora yibi nibi twaricaye turagenzura twaramuhamagaye tumubaza nimba adashaka kubidohokaho atubwira uruhande ahagazeho kubw'icyo rero inama yemeje iki gikurikira inama ya ministeri inama ministeri yemeje iki gikurikira Karasira agiye kuvanwa mu ntuza education aho gwenda bamujyane muri Transparency Rwanda yungirize Imakire n'urugendo ndi gutanga atagira umuntu ugira ngo mutazi naje kubitangaza dore niyambare n'agapira kageza ntago nambaye costume mba ndi kubivuga mfite iyo autorité namba nanigirije n'akadarapo nkagashyiraho nkunye interprete nabi n'urugendo ndi gutanga rero
ariko atagira batanga urugero akavudukana umuntu. Hari comedy nigeze mbona abantu, umuntu yasanze abantu bari kurwana pipi bibarangura hasi bakubitana amajido, ana ndakumerera nabi, ntunyira ntukanyinishe. Undi araza murapfikira batandukanye, undi ati koko no ukiza abantu, umwe akajya aca mu kwaga cya gutera y'umugeri cyangwa inkumi, undi agacari waje se, undi ati se muri gupfiki, ati umutipe aravuze ngo dutoraguye amafaranga 1000 ngo yampama 100 agatwara 900, nta soni. Undi ati ngo iki, aravuze ngo nje mbonye amafaranga hasi yatakaye 1000 ngo yarangiza ngo akaba ari uyatoragura ngo yampama 100 ari nje wayabonye wakayatoragura gusa ngo yarangiza ngo wakajyana 900. Undi ati se wowe wumvaga byagenda gute? Ngo nje nyine numvaga ko yafata 500 hasigara 500 kubera ko ninjye wayabonye. Undi ati ariko ninjye wayatoraguye. Muri politike y'u Rwanda nuko bimeze, hari abayabonye n'abayatoraguye bameranye nabi. Noneho undi arangije avuga ati reka mbereke mbakemurira ikibazo, muzana icyo gihumbi hano. Cyo umuntu w'umugabo ati ntimunyemera, ati turakwemera. Sibuze ko ndi nyangamugayo, ati turi nyangamugayo turakwemera. Ati mwazana icyo gihumbi hano mbakiranure. Undi uzi kuntu bamusubije byari mu Giswahili ngo ni kwa mufano. Ngo nyine ngo ni igitekerezo twari tuzanye, ntago byari byaba, nta nayo mwatoraguye, nta nayo mwabonye. Mbese undi ati nyine azanye igitekerezo arambaza ngo turamutse tuya, undi niwe wabahindukira ashaka kubakubita. Comedy irangira birukana nawe ati nta soni. Unanzi icyo gihumbi byari mitevuga umwe akafata 4 undi afata 4 ntwari 100 mwabaswa mwe none. Ntware desa 4 ubwo ni wisa ngere ntware desa kuko mbakiranuye. So rero nshobora kuvuga ngo Karasira yo mu transfer ngaje kunganira Imakire ni kwa mufano ni kwa mufano afande, ni kwa mufano kabisa. Je rwose nagitambuwa ni kwa mufano ni cyari igitekerezo. Umugabo twiganaga muri Kiste wari sepe wacu yavuye Tanzania, noneho 9 kanisoza rwose yaciye munsi ya Kankigali akabwibwe kaje. Aho iki gihe rero umusirikare wese yavugaga Igiswahili, ariko ni barakigiye ngo wewe mtu gani wewe uko serikali au ni mtu kienyeji. None nje ko nazi Igiswahili nanzi ko kienyeji ari umuntu nyine wa fake w'imbwa uraho. Aravuga oya muri Igiswahili cyanyacyo mtu kienyeji ni umuntu usanzwe enomo ordinaire, buriya Mutabazi ni mtu kienyeji. No ahita sirikara ngafande ngo mimi ni mtu kienyeji tu, usiyo serikali ni mtu kienyeji. Afande rata na mie ni mtu kienyeji yari kwa mfano kabisa. Ariko ngenda shaka kwereka abanyarwanda tukene kwinjira kuri chapter nshya ya politike. Ariko ubundi wenda sa nk'utubwira mu gitekerezo kwa mfano tu, kwa mfano nyine harimo abayabonye n'abayatoraguye. Ugiye inama wabigenza Erega bagomba kungisha inama ku itariki 10 z'ukwa 10 z'Ugushyingo. Uyu munsi buri wese yumva yuko afite politike ze ziremereye, ariko iyo bangisha inama ku itariki 10 Ugushyingo 94, erega nyine igitabo abantu namwe nyine cyokorokoshore mu nyandikire mumbwire muti turyamiye amajanja kizasohoke tukibona. So inama nari kubagira yari gutuma wenda n'urugero uyu munsi, ubundi uyu munsi mu Rwanda nibonamo sasa cha politike ushobora no gukora nanjye avuga ni umva ndagupfa naho nanjye mu mamagare munze nanjye shire itafari we nanjye mu Rwanda shyaka ariko atari wa mu babakombozi n'ababane muri imbere ni uretse ko sha abarwana shyaka najyaga mbona bitendeka ku mamodoka zamani, arigiye muri no minsi mbona ibisa nabyo agasha abanyarwanda ni mukambeye abanyafrika mujya kuyobora kimwe gusa ukabona ko harimo difference rwose nshobora kugaragaza mu buryo bwa politike. Wenda ukavuga ati hari ibitaruzuzwa ariko hari nibikorwa mbere ya genocide yakorewe abatutsi, bamwe bakunda kubatiza ngo mbere y'indege, ibyo ntibyemewe kubivuga. N'abandi ati mbere y'intambara, mbere y'amahano, ibyo ntibyemewe, ni mbere ya genocide yakorewe abatutsi 94. Abantu bari bariho ce n'était pas des politiciens, je sais pas bari abaki. Warebaga Habyara ukabona ntiyaje isa nk'umusirikare, kuko iyo yaje isa nk'umusirikare
ntagaba yararetse inkotanyi ziza muri CND. Reka nkubwire niyo mpamvu ngiye vuga ngo iyo uyoboye nabi birakugaruka. Reka mbwe kiriya kintu yakoze nawe Kagame yacyemera. Niyo wazana ukazana Obama ukamuteranya na Trump ukamuteranya na Bush warangiza ukagerekaho nde buriya Kondoreza Rice ukagerekaho Kamara ukabapakira ugashyiraho Biden warangiza bose bakaza bagaye bati tugiye kunga bazane muri CND yakugate barakusutse sha barakubeshya. So ni none se nimba atari kuri Rusesabagina bavuze ukeka yuko yareka inkotanyi zikaza muri CND ari ugize Habyarimana. Donc maga makeya ntiyajisaga nk'umusirikare. Nta musirikare akora biriya yakoze. Ntiyajisaga nk'umunyapolitike. Qu'est-ce qu'il était? Sigara unshakira igisubizo. Nyine sigara unshakira igisubizo. Nicyo kibazo ndeba muri Afrika. Ndaga ariko ubundi mwaje mu makazi nkakora consultance mukanyishyura. Kuko uriya wa mbere yakoze iryo kosa wasanga nawe uyu munsi ari indi uri gukora. Wasanga ari indi uri gukora uyu munsi. Byanga bikunze rero hari kuna abantu batazi analyse philosophique bamera navuga ngo abyara yakoze ikosa ngo se ngushatse uvuga ko ngo buriya butegetsi bugomba kureka bukaguma na genocide wikuzamo wivangamo genocide wivanga ibintu bibiri bitandukanye ndakubona muri opposition akavugira abantu babarinyahe akagereka ibintu bya double genocide deja warangije kubyica nimba ushaka kuvugira babarinyahe vugira babarinyahe ahubwo reka dutandukanye ibintu abantu bavugira babarinyahe batandukanye n'abavuga double genocide donc bibe bibiri bitandukanye. Tumenye ngo uyu nguyu we avugira akarengane k'abaturage. Uyu nguyu yiyemeje kujya kuri hoteli inyerera. Icyo kibuga kiranyerera kabisa. Ikibuga cyawe yiriko kiranyerera kandi bizagusaba kugira ngo burya kugira ngo icyo kibuga kirwaneho byasaba ko uri muri UN hejuru. Kuko niho genocide yemerezwa. Ntago uriyo rero wigira Rwanda kuri YouTube yo ntagira guhira. Kuko nuri gushaka gukubita aciye mu mategeko kandi aciye mu mategeko international. Nozi urumva uri bumu ari rimwe na rimwe umuntu akora ku politike havuga nimba utari umukomediye ukabura umunyapolitike iyo usanga iyo uburi Samuel bari kukubwira kujya kwimika ngo sindi mukuri ngo ubundi Israel yoborwa n'Imana kandi nge Samuel ninjye ubimika agahita afata ihembe agahuza amavuta akarimanukana yari bangatanye ati mwambonye Samuel ko manutse kwimika Dawidi. Sauli yagomba niyo atamwiyicira ubwe kubera ko wenda abisirayeli bari kumumerera nabi rero gutabwira imigirigiri nkacyagiye Yesu avuka ariko mujye mumenya politike Yesu avuka Herode nyina wa Yesu na se wa Yesu banze kuyabwira Herode ko umwami yavutse kandi bari bisika avutse ari umwami abanyabwenge ariko badafitemo guhishurirwa hari igihe umuntu umunyabwenge ariko atazi politike abanyabwenge bose siko bazi politike. Hari igihe ubona umuntu ukabona n'umunyabwenge kabisa n'umunyabwenge ariko yagera muri politike agahinduka umuswa. Ko politike ni sukwayo. C'est notre monde. Noneho abari abanyabwenge bari abanyabwenge wenda muri science ariko ntago bari abanyabwenge muri politike. Umunyabwenge muri politike ntiyajya kubwira umwami ngo hari undi mwami wavutse. Anaje yabanza akavunyisha akabanza kaneka nimba hari mood y'ahantu havutse umwami. Sino nimba yavukiye andi ahantu atari muri urwo rugo uteje wa mwami ikibazo. So rero nkavuga ngo ni ibintu abantu bagomba kureba amakosa agenda akorwa. Ikindi kintu hazagira ukwiyemeraho. Leta zose zikora amakosa. Ntiwakora politiki udakora amakosa. Nkuko utaba umukire utaregeze ukora amakosa mu bucuruzi ngo ugire esheke. Nta muntu akwiye ngo ngende Bill Gates ngo njewe kufa ndi umwana ngo nta kintu ndakora ngo ngire ngo mfailing. Ni nko mu YouTube bakubwira ngo nta nkuru ndakora ngo ibure views. Oyasha hari yukora igashita hari yukora ni public ntiyibonemo. So mu byukuri rero nkuko ibiganiro hari icyo twita 90/10 rule kandi iba applicable mu bintu byose. Nubango amafaranga ari mu isi nimba mu isi arimo abantu miliyoni 100 tubaze kirimo miliyoni 100 ntagari miliyoni 100 zirimo kereka tuziye miliyari 10 nubwo zitageze kugira ngo abantu bumve icyo nshaka kuvuga nkuri imibare barika mu mutwe. Niba mu isi arimo abantu miliyari 10 miliyari imwe niyitunze 90% y'amafaranga yose aba mu isi miliyari imwe itunze 90% y'amafaranga yose aba mu isi none izindi miliyari 9 zigatunga 10% yasigaye zikagabagabana mu Rwanda. Amafaranga kapitalisme nicyo kintu ikora birikora kandi amafaranga ari mu Rwanda yose atunzwe n'abantu 10% barurimo.
90% bagabana dusigaye kandi nshaka gukeka ko abo bantu bafite poste abo bantu bafite n'abantu bafite baremereye muri system nuko mbibona ngiye vuga ibyo mbona bimwe nkabireka ariko bimwe nkabivuga nakore ubushakashatsi sere ibintu bigaragara ntabwo bisaba ubushakashatsi ngewe umuntu w'umudamu ufite ikibuno kigeririya ufite 220 anceho ntabwo nkora ubushakashatsi kari munini ibyo nushaka kumbwira ngo genda uzana ubushakashatsi bugaragaza yuko ari munini ni nka ya testation yuko utapfuye bajya basaba ngo genda uzana testation dovi même nuko bashaka kwikarasa ariko a realite tiamvi ariko irakibikenewe ntago mvuze ko bidakenewe ariko nyine ku ruhande rumwe biri bizarre so c'est dit possible pour faire avancer un peuple sans laisser aucune derrière surtout sur le plan économique icyo gero nkavuga ngo buri muntu muri politike nawe imyanzuro 100% imyanzuro 100 ifatwa muri politike 10% niyo yaba ari imyanzuro mizima 90 soit barayajista nyuma bakayikosoraho soit ikayitigwa hasi ngurugero ntagiye muri politike cyane urugero nahuye n'abahungu bafite ibintu ngo ni byango ngo bikash power byo kuri moto ngo bibara mu mafaranga ngo metazi ngo zibara ndabwira ni ibintu ntago bizacamo ndabikubwiye ate ubuyobozi bwabivuze nirega ubuyobozi bwagira ibintu byo kuvuga ngo murabarira amafaranga ahantu nagenderaga ngewe 1800 nkayatanga kikabari icya5 bakanabisohora muri covid mbwira abamotari nibingibi birahiye amafaranga yashowe muri barahiye tu merutse guhura n'abamotari ntawe ukikigira kuri moto mza kwaza motari ni ko nababwiye ngo ibi bintu nta bwenge bubirimo kuki mutakibarisha ati se hari n'umuntu nta muntu kigishyira kuri moto nta n'ukikibarisha umuntu so urabona uwafashe uwo mwanzuro ashobora kuba yaritiranyije abanyarwanda n'abantu bo muri Belgique cyangwa se abantu bo muri France cyakaba yarize mu Bwongereza akagira ngo abanyarwanda nabo mu Bwongereza it can't work yagomba konza kareba ngo muri taxi voiture ziriya metazi barazikoresha kwere kandi batega taxi voiture barabasirimu niyo waba udasanzwe witega iyo wagiye kwitega wigira umusirimu cyangwa witega ugiye kwa nyoko bukwe wigize umusirimu cyane ufite ijana ryawe ku ikofi so ubwo nari nshatse kwereka nk'urugero ko imyanzuro 90% ifatwa imyanzuro 90% ifatwa muri politike iba iri idahwitse ariko icyo si kosa ry'abayoboye kuri uyu munsi kuko no mu bindi bihugu niko bimeze ahubwo bo baba bafite uburyo bwo kubikosora batihagazeho il ne s'accroche pas à leur fierté ntago bihagararaho hari cyo twita swallow your pride gerageza rwose kareka kwigira umuhatari ahubwo ukemera ko nyine ibintu bikosora ariko nk'icyo cyo kuma metazi barakiretse Imana ishimwe cyangwa se n'abantu b'abagabo bigeze kuzana karabita kazo nazo zasuku urakaze ndakareba ntakani kazamara kabiri ndavuga nakani karamara kabiri uretse kwenda kagarutse mu gihe cya corona kari mu gatambaro munashyira ariko kare kanoza suku kuko kari kabi ndo kagoraga abantu ariko ubu uretse afite agatambaro kubyumva icyo gihe byari bigoye noneho ari ibintu byinshi umuntu afata umwanzuro ngahita mvuga ni uzunkinisha canga uzuhaye waseriye ari umuntu bita nimba ari tsibanda umukongomani ubahanze ukunda mu public speaker aravuga nkaryoherwa cyane avuga mu Gifaransa yigeze kuvuga ngo tw'abanyafrika ngo ushaka kubwira umugore ngo mvira mu nzu ngo ugende ngo akakuba ngo akahaguma ngo kayimubwira nka gatanu ahaguma ngo nuko ngo warangiza ngo waza ku ngo kugira ngo asohoke ngo bisaba yuko usora varize ye ngo no wasora varize ye ngo bikaba ngombwa yuko ari uyisohokana mu nzu ukayikira muri salon nyine ukamusaba kayisora mu nzu ngo icyo gihe ngo yarangiza agafata ngo ya varize ngakubaza ngo tilodi ngo stive que je pars ngo tive que je manaille ngo tilodi comme ça ou bien tilodi vraiment ngo tw'abanyafrika ngo ari gihe ngo tuvuga ikintu tukivuze comme ça ngo n'igihe tukivuga tukivuze vraiment ngibaza si tilodi comme ça ou bien si tilodi vraiment rero wenda nerekera ku musozo navuga ngo ndagwe nk'urundi rugero umuntu mu myanzuro yafashwe wazanye ingingo ivuga ngo umuntu unkosore nimba narabyumvishe nabi
kubera ko nari amabwiriza avugwa amahushuka ntituyumve neza kandi ari twebwe agomba kureba. Amategeko nge ndashaka kubona ministeri y'ubutabera John Businge bashyireho team yigisha abaturage amategeko amufasha kumenya nimba leta itari kumurengera. Gati umupolisi naza gufata yemere kugufata azanyura urupapuro rwasinyweho n'uyu, yemere kugufata gutya agufata agomba kukubwira ibi, agutwara agomba gutwara gutya, aramutse anakunusha urwara itegeko iri rikwemerera kumurega. Ese kugira ngo byemerwe yuko yakunusha urwara bisaba iki? Ukigerayo ugomba kugaragaza ko kunusha urwara, ukigaragaza icyo kirego nta kindi kintu bagomba gukurikirana, nkuko bavuga wenda ngo viole ngo mbere y'amasaha 28 bagomba kubafasha ibimenyetso byose. Ibyo bintu ubuyobozi nimba tuzi icyo bita politike bibwira abanyarwanda, icyo gihe bazamenya kugutandukanya. Umupolisi namukubita yaje kumufata